Yego turacyari mu kiganiro impamo mu makuru arambuye mu rurimi rw'ikinyarwanda niyo tugezeho. Denise Mbabazi Mpambara muri studio ya kabiri, reka unyemere nguhe ikaze. Urakoze cyane. Yego reka wowe na equipe mufatanyije mutugezeho byinshi mwaduteguriye. Urakoze cyane, hari amakuru menshi twabateguriye, munyemere dute tunayatangira muri aya masaha tuyahere mu bivugwa hano mu Rwanda, aho kuri uyu wa gatanu Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yakiriye mu biro bye Village Urugwiro umunyarwenya ukunzwe cyane Dave Chappelle, nk'uko ibiro by'umukuru w'igihugu Village Urugwiro babitangaza. Icyakora ntibavuze ibyo abo bombi baganiriye. Uyu munyarwenya ari mu Rwanda aherutse gukora igitaramo agasusurutsa abakunzi be, ndetse kandi yarakubutse mu gihugu cya Kenya. Reka amakuru tuyakomereze ku bijyanye n'ubukungu, aho Banki Nkuru y'u Rwanda igaragaza ko mu gihembwe cya mbere cy'uyu mwaka umuvuduko w'ibiciro ku isoko wagabanutseho 1/2. Cyakora nanone bakavuga ko umuvuduko w'ibikomoka ku ngufu wo wazamutse ugera kuri 2.7%. Iyi banki kandi ikavuga ko impamvu y'iyo mibare barayigarukaho, ndetse banavuga n'icyo bari gukora kugira ngo bidatuma umuvuduko w'izamuka ry'ibiciro mu mbago za Banki Nkuru y'u Rwanda. Ni mu kiganiro cyihariye mugenzi wacu David Nzabonimpa yagiranye na Professor Kasa Indahiriwe. Uyu nguyu rero hakaba ashinzwe politiki y'ifaranga muri Banki Nkuru y'u Rwanda. Ahubwo ibyatumye ibiciro bizamuka, ibiciro by'ibikomoka ku ngufu bizamuka hano mu Rwanda ntabwo byaturutse kuri peterole, ahubwo byaturutse ku bicanwa birimo inkwi n'amakara. Ubwo umuntu yavuga ko ari amakara kuko ari byo bigaragara ku masoko, umuntu yavuga bikorerwa hano mu Rwanda, kandi nabyo byari byatewe n'ikirere kitari cyagenze neza ku makara. Umuntu avuze ngo ikirere kitagenze neza, hari igihe ikirere cyagenze neza ku buhinzi atari cyo cyiza ku makara, nangwa icyabaye cyiza ku makara atari cyo cyiza ku buhinzi. Ugasanga imvura yabaye nziza, yabaye nyinshi, ubuhinzi buba neza, ariko abaca amakara bakabibona ko isoko ry'amakara ni icyo kibazo cy'ikirere, aho imvura yabaye nyinshi. Icya mbere ibaye nyinshi, uburyo bwo umuntu yavuga guca amakara biragorana, ariko n'imihanda igeraho baca amakara nayo iragorana kuko amakara kenshi bayaca mu mashyamba. Ubwo rero imihanda igeraho amakara aciribwa ibigoye, ku buryo nabyo bituma amakara aba make ku isoko, noneho ibiciro bikazamuka. Yego reka tugene no ku bucuruzi. Ubucuruzi bw'u Rwanda n'amahanga buracyarimo icyo kiragenda kizamuka. Bagaragaje ko kimwe mu byabiteye ari imodoka zo muri transport zaguzwe muri iyi minsi, kandi kuko bishobora kuba byumvikana. Ni ikibazo izi modoka zitabaho, ntabwo byari kugera kuri uru rwego. Ntabwo byari kugera kuri uru rwego, ariko icyiza ni uko zaje nazo zifite ikibazo zije gukemura, kuko ntabwo niba tuvuga izi modoka tuvuga ni imodoka zo mu bwikorezi rusange, urumva ko ziba zije gukemura ikibazo cy'abagenzi mu buryo bwa rusange. Kuba rero zaratumijwe ariko bigatuma bigira inyongera ku cyuho, kuko ntabwo navuga ngo iyo zidatumizwa ko icyuho cyari kuvaho, ariko nticyari kungana nk'uko kingana. Ariko ibyiza ni uko icyo cyuho nubwo cyiyongereye, izo modoka ntabwo zitumizwa buri gihembwe. Ntabwo twakwitega ko igihembwe gitaha n'igikurikiyeho zizakomeza gutumizwa, kuko izatumijwe nizimara kuhagera zizakoreshwa mu gihe kirekire mbere y'uko hongera gukenerwa izindi zishobora no kutazakenererwa rimwe. Ariko se Professor, izi modoka nizo zatumye ibitumizwa mu mahanga bikuba ubwiyongere bwabyo bukuba inshuro 5 ibyo u Rwanda rwoherezayo, kuko imibare igaragaza ko ibyo u Rwanda rwoherejeho byazamutse kuri 0.2%, ariko ibyo rwatumije byazamutse kuri 5.9%. Nibyo icyatumye icyo cyuho cyaguka. Hari iyo mpamvu y'ibyatumijwe birimo ahanini imodoka zitwara abagenzi, ariko noneho n'ibyoherezwa mu mahanga
nubwo tuvuga ngo ibiciro byaragabanutse ni byiza ku muvuduko w'ibiciro hano mu Rwanda ko natwe ibyo twohereza mu mahanga ntabwo byongera kwinjiza amadevize nk'ayo byinjizaga. Dufata urugero ikawa, icyayi, ibikomoka amabuye y'agaciro, ibyo byose uko ibiciro bimanuka ku rwego mpuzamahanga tubyungukiramo ku byo tuvana mu mahanga bimwe na bimwe, cyane cyane nk'ibiribwa uko twarabibonye ko ku rwego mpuzamahanga byamanutse, ibiciro byamanutse, ariko nanone bikatugiraho ingaruka zitari nziza kuko natwe iryo soko turikenera. Iyo twohereje ibintu mu mahanga bigurwa ku giciro kiriho icyo gihe. Ingano y'ibyo twohereza ntabwo yagabanutse, ahubwo ibiciro byaragabanutse, none amafaranga yinjira twinjiza nk'u Rwanda bitewe n'ibyo twohereje mu mahanga, igiciro cyaraguye ku isoko, cyaraguye, noneho bizamukaho gato kuko ibiciro ku masoko byagabanyutse. Yego, iki kinyuranyo cyangwa icyuho mu bucuruzi u Rwanda rwagiranye n'amahanga muri iyi minsi cyagize ingaruka ki ku ifaranga ry'u Rwanda? Urebye nk'uko igihembwe cya mbere twagishoje bimeze, ifaranga ry'u Rwanda ryari ryatakaje agaciro ho 2%, 2.0 na ndumva 2.9 0.8. Urumva wavuga ko ari 2%. Mu gihe nk'icyo umwaka ushize twari ifaranga ry'u Rwanda ryari ryatakaje agaciro hafi kuri 3, hejuru ya 3%. Birumvikana ko uyu mwaka umuvuduko w'igabanyuka ry'agaciro k'ifaranga ry'u Rwanda waragabanutse. Mutekereza iki kuba mwagabanya idolari mu bucuruzi u Rwanda rugera n'amahanga? Kugabanya gukoresha idolari, abantu niba bagirira idolari rya Amerika icyizere yajya guhaha mu mahanga akajya kuvunjisha. Nk'ubu umuntu uvuye nka hano mu Rwanda agiye kurangura mu Bushinwa, sinzi niba avunjisha ngo atware amashinwa, kandi nagerayo wenda ariyo azakenera kurusha uko yakenera amadolari. Akenera amadolari kuko niyo azi, niyo yumva. Urumva ahubwo nabo bizabafata igihe kugira ngo iryo kanryita ifaranga ryabo naryo rimenyererwe, ari hagati yabo barimenyere. Ariko icy'ingenzi burya ni aho muvana amadevize ariho h'ibyo mwohereza mu mahanga, niho hashobora gutuma ifaranga ryanyu rikomeza guhagarara neza, wenda ntiritakaze agaciro ugereranyije n'amadevize. Profesa Ndahiriwe akaba ashinzwe politiki y'ifaranga muri Banki Nkuru y'u Rwanda BNR. Reka amakuru tuyakomereze kubirebana n'uburezi. Mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba u Rwanda ruri imbere mu bihugu birwanya ruswa ndetse n'akarengane. Icyakora nubwo bimeze gutyo, hari bamwe mu baturage bavuga ko hakiri akarengane cyane mu bigo by'uburezi. Batanga urugero, umubyeyi uherutse kujyana umwana ufite ubumuga ku ishuri ariko ntiyakirwe. Ese inzego zibifite mu nshingano zirateganya kubikoraho iki? Reka tubibaze Jane iri kumwe natwe. Raporo y'umuryango urwanya ruswa n'akarengane Transparency International Rwanda igaragaza ko ruswa n'akarengane bikigaragara mu nzego zitandukanye, kabone n'ubwo byagabanutse ugereranyije n'uko byari bihagaze mu mwaka wa 2020. Iki kibazo cya ruswa kiranagaragara cyane mu bigo by'ubuzima ndetse n'ibigo by'amashuri. Umwe mu babyeyi utashatse ko dutangaza imyirondoro ye avuga ko yahuye n'akarengane ubwo yajyanaga umwana we ku ishuri ariko ntiyakirwa n'abayobozi b'ikigo nk'uko bikwiye. Ukuntu byagenze, mfite umwana yavutse 2 noneho avukana ubumuga bukomatanije. Garidienne baramwakiriye ariga, Garidienne arayirangiza. Garidienne yayirangije yiga primaire nayo arangiza. Imbogamizi nahuye nazo ni uwo muyobozi mushyashya bari bazanye kuri icyo kigo, we wamwangiye agashaka ko mujyana ku kigo cya kure, kandi icyo ngicyo ari cyo cyakinyegereye, kirimo n'abana asanzwe amenyeranye nabo, n'abarimu bo kuri icyo kigo bari basanzwe bamumenyereye. Umuyobozi nshingwabikorwa w'umuryango urwanya ruswa n'akarengane mu Rwanda Apollinaire Mupiganyi agaye inzego z'ubuvuzi ndetse n'iz'uburezi mu gutanga serivisi zinoze, kuko ngo hari ku isonga yaba mu hakorerwa akarengane na ruswa, ndetse akanavuga ko iki kibazo kigiye gushakirwa igisubizo. Ikibabaje nuko icyo kigo cy'amashuri byagaragaraga yuko hari icyo ngira ngo gipfa n'abantu
bashobora kugaragara ko bafite ubumuga, kuko urumva ngo niba koko hari umwana umwe uje ku ishuri afite umutwe munini, kugira umutwe munini ntabwo bisobanuye ko ari ubumuga nyabumuga. Niba ureba umurari ntabwo ari ubumuga. Ubwo biranadusaba yuko twazakurikirana tukamenya n'icyo kigo cy'amashuri ni ikihe, kugira ngo koko yewe uwo muyobozi waba ufite iyo mikorere abe yagarurwa ku murongo. Umuyobozi wo mu kigo cy'igihugu gishinzwe uburezi REB mu ishami rishinzwe imicungire y'abarimu Ntagaramba Johnson avuga ko abana bose ari kimwe ndetse ntawe ukwiye kurutishwa undi bitewe n'uko afite ubumuga. Nta mwana uwo ari we wese w'u Rwanda wakagombye kugira icyo ahorwa cyangwa se arenganywa kuvuga ngo arazizwa ubumuga bwiwe. Ibyo ni ikizira, ni ikidashoboka, na biriya wenda ntibyanamenyekanye, ariko tuzakorana na Transparency kugira ngo bimenyekane neza, nibigaragara kuko ari uwabikoze mu buryo bufatika na fagite zihari, ibyo ari byo byose bagomba guhanwa kuko ibyo ntibyemewe kandi ntibzakwihanganirwa. Mu kwezi kwa mbere uyu mwaka, raporo y'umuryango mpuzamahanga urwanya ruswa n'akarengane Transparency International yashyize u Rwanda ku mwanya wa mbere muri Afurika y'Iburasirazuba no ku mwanya wa 4 ku mugabane wose wa Afurika mu bihugu birangwamo ruswa nke. Ni mu gihe kandi ku isi ruza ku mwanya wa 49. Mu mwaka w'ibihumbi 2005 u Rwanda rwari ku manota ari munsi ya 30%, ubu rukaba ruri hejuru ya 50%. Jane iri kumwe natwe, Radio TV 10. Arakoze cyane. Kandi noneho tujya mu makuru arebana n'ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 30, aho mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 abazize jenoside yakorewe abatutsi, Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi yavuze ko izakomeza kwita ku mibereho y'imiryango ifite ababo bakoraga muri iyi minisiteri ariko bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi. Emeline Mbabazi arakomeza. Kuri uyu wa gatanu, Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi yibutse ku nshuro ya 30 abari abakozi bayo ndetse n'ibigo byari bishamikiye bazize jenoside yakorewe abatutsi. Ni igikorwa cyabanjirijwe n'umunota wo kwibuka ndetse no gushyira indabyo ku rwibutso ruriho amazina y'abari abakozi b'iyi minisiteri. Mu kiganiro cyatanzwe n'ushinzwe ubushakashatsi muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Mafeza Faustin, yagarutse ku itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya jenoside yakorewe abatutsi. Mu itegurwa rya jenoside yakorewe abatutsi hakoreshejwe uburyo butandukanye, dusanzwe tubizi, ariko ndashaka ngo mvugemo bimwe. Mu byaranze itegurwa, icya mbere habayeho gushishikariza kwanga no kwica abatutsi binyuze muri mu byo bitaga za mitingi cyangwa inama. Ariko noneho kugira ngo binagere no ku bantu benshi, banifashisha ibitangazamakuru byari bihari. Aribyo bitangazamakuru bike natoranyije nduze kuvugaho muri byinshi byari bihari kuva muri 1991, nyuma ko hajya amashaka menshi ya politiki. Turabizi ko dusanzwe tubyumva ko nk'ikinyamakuru Kangura ko muri nimero 26 ikinyamakuru Kangura cyasohotse mu gushingo 1991 cyanditse inkuru ishishikariza abahutu bose ibabwira ko ngo bakwiriye gutekereza kuri revolution ya 59 ndetse ngo bagakoresha intwaro bakoresheje icyo gihe ariyo imipanga n'ibindi. Umwe mu bafite ababo bakoreraga iyi minisiteri bazize jenoside yakorewe abatutsi yashimiye cyane uburyo iyi minisiteri zirikana guha agaciro ababari abakozi bayo bagahabwa umwanya wo kubibuka. Kuri twebwe ni umuco mwiza nk'uko mu Rwanda tuwusanganywe wo kwibuka abagenzi bacu, abavandimwe, ababyeyi bazize jenoside yakorewe abatutsi. By'umwihariko iyi minisiteri kubona ibaha agaciro, igahagarika imirimo, ikadutumira tukongera tukabibuka, ni igikorwa cy'ingirakamaro. Umunyamabanga wa Leta ushinzwe imari y'igihugu Richard Tusabe yavuze ko iyi minisiteri izakomeza kuba hafi y'abagize imiryango y'abakoreraga iyi minisiteri. Ubutumwa tugenera abanyarwanda muri rusange mu by'ukuri ni ukwibuka twiyubaka, ariko kwibuka amateka mabi, politiki mbi yaranze leta zabanjirije leta y'ubumwe, ariko no dutanga icyizere. Iyo turi muri izi nshingano tuba dufite inshingano zikomeye zishobora gukoresha imyanya turimo nabi. Turabizeza rero ko tuzakomeza gukoresha inshingano baduhaye neza mu nyungu z'abanyarwanda muri rusange, nta vangura, nta macakubiri, twubaka igihugu kibereye u Rwanda nk'uko leta y'ubumwe yabyiyemeje. Tukumva rero nta karengane kashobora kubaho ukundi, ibyabaye byarabaye, twabikuyemo amasomo, ntibizongeye kubaho ukundi. Ni message ikomeye, twibuke twiyubaka, twizere ejo hazaza, birashoboka, bimaze kugaragara, reka dufatanye.
tubafashe kwibuka biyubaka n'imbogamizi bahura nazo mu buzima bwabo buri munsi tuzigiriza igihugu tugira izacu bityo dukemura ibibazo byugarije sosiyete yacu. Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ivuga ko kugeza ubu bamaze kumenyekana ko bazize Jenoside yakorewe Abatutsi bayikoreraga bagera ku 110 ndetse ko izakomeza gushakisha n'abandi bari abakozi bayo bazize Jenoside bataramenyekana kugira ngo nabo bajye bibukwa. Emeline Mbabazi, TV10. Mu yandi makuru twabateguriye nuko wari umuyobozi w'uruganda rwa Kitabi ni Kamodoka Denis ashinjwa ndetse hari abasaba ko yakurikiranwa n'inzego z'ubutabera kuko ashinjwa uruhare muri Jenoside ndetse bakavuga ko ubu ngo akidegembya. Turabigarukaho mu kanya gato nyuma yo gutumikira abadutumye ntujye kure. Namakuru ya TV10 ukomeje gukurikira nkuko twe tumaze kubikomozaho mu gihe hibukwaga barabakozi b'uruganda rw'icyayi rwa Kitabi bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Bamwe mu baharokokeye barasaba leta ko yakurikirana wari umuyobozi w'urwo ruganda witwaga Kamodoka Denis ashinja uruhare mu bwicanyi bwahabereye ndetse bakavuga ko ubu yidegembya ndetse ko bishoboka ko yaba yarahinduye imyirondoro ye. Ibindi reka tubibaze Jean de Dieu Ndayisaba. Yitwa Kamodoka Denis mwene Kinigamazi hariya muri Mutura. Iryo zina ryo rigaruka cyane mu buhamya bw'abarokokeye mu ruganda rw'icyayi rwa Kitabi bagaruka ko ari umuyobozi warwo bavuga ko yagize uruhare rudasubirwaho mu yicwa ry'Abatutsi barukoragamo nk'uko Musabyimana Eugenie wakoraga mu biro by'ubunyamabanga kuva muri 1985 bivuga. Nabanje kujya mbibona mu madosiye y'abakozi b'Abatutsi yadindeza atatuma bazamuka mu ntera, hanyuma n'igihe cya Jenoside itaranaba agahora dutoteza mu buryo bugaragara mbese ku buryo n'umugabo wanjye we yari yarashyize abantu babashaka bamwica barabimubwira. Ubwo rero Jenoside itangiye nyine yakoze liste y'abantu bagomba gupfa yazanye baza kutwica. Byari bikomeye, hari nimugoroba bamaze kudusohora mu rugo aho twari tuje ku ruganda, nibwo yabonye bikomeye ajya gusaba umuntu wari directeur Kamodoka ajya kumusaba ngo babahe imodoka bihungirishirize umuryango abana n'abagore. Kamodoka icyo yakoze yaravuze ngo nibirwaneho. Nyuma yo kubaterana muri ubwo buryo bwaki ari ku itariki ya 10 Mata ndetse muri icyo gitondo abari bwo bicwa akaba ari nayo mpamvu abaharokokeye basaba ko umunsi wo kwibuka bagera kuri 22 bahiciwe washyirwa kuri iyo tariki ndetse umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe niyo mwungeri Hildebrand akaba yemeye ubusabe bwabo. Ibyo basabye tuzabikurikiza. Twavuganye n'ubuyobozi bw'uruganda twemeranijwe ko iriya tariki ya 10 z'ukwezi kwa 4 aribwo tuzibuka. Ubwo ni mu kwa 4 ni tariki ya 10 z'ukwa 4 umwaka utabiri na 2025. Abarokotse ubwo bwicanyi bwo muri ruganda ku ya 10 Mata bavuga ko nyuma yo guhungira mu bitaro bya Kigeme n'ubundi Kamodoka Denis yagerageje kubavanayo ngo bicwe kuba atarigeza ryozwe ibyo yakoze ngo bishengura imitima yabo mu gihe ari amakuru make bamufiteho nubwo ngo yaba arahinduye imyirondoro. Ntange nari umunyamabanga we akantumaho abantu ngo ningaruke mu kazi ke ngo arankeneye. Bigeza nubwo atanga mbese yatangaga liste y'abantu be y'abakozi be azi ngo niba bamuzanira ngo azabashike 100. Yitwa Kamodoka Denis mwene Kinigamazi hariya muri Mutura. Ubwo rero byenigize kubona kuri internet yarahinduye amazina ahindura n'umurimo avuga ko ari kapiteni. Ntabwo tuza aho ari kuko amakuru twumvaga nuko aho yarari iwabo muri Mutura ngo umukobwa yaje kumutwara mujyana hanze. Umuvugizi w'ubushinjacyaha bw'u Rwanda Faustin Nkusi yabwiye TV10 ko kugeza ubu hataramenyekana aho uyu Kamodoka Denis yaba aherereye. Ni mu gihe icyifuzo cy'abarokotse ubwicanyi bavuga ko yagizemo uruhare ari uko yahigishwa uruhindu akazanwa mu Rwanda kugira ngo aryozwe ibyo yakoze. Twifuza ko yakurikiranwa kandi akazanwa mu Rwanda tukamubona akaryozwa ibyo yakoze. Radio TV10 mu karere ka Nyamagabe ngendi Jean de Dieu Ndayisaba. Arakoze cyane. Mu yandi makuru twabateguriye nuko Perezida wa Sena Karinda François Xavier avuga ko rero hakwiriye gukomeza gushyirwa imbaraga mu bikorwa ndetse n'ingamba zo kwigisha abakiri bato ibijyanye n'umuco. Ibyo bigarutse kuri wa gatanu mu nama nyunguranabitekerezo ku bijyanye no gusigasira umuco nyarwanda ndetse no kwigisha abakiri bato yateraniye muri Sena ndetse yitabiriwe n'abasenateri abahagarariye inzego zifite mu nshingano umuco, uburezi, abahanzi ndetse n'abandi. Perezida wa Sena Karinda akaba yavuze ko
Sena izakomeza gusesengura ibitekerezo byatanzwe ndetse no kuganira n'inzego zibishinzwe kugira ngo bifashe mu kubungabunga umurage ugomba guhabwa abakiri bato baba mu Rwanda cyangwa mu mahanga. Imige kandi yakunze no kugaragara abana ndetse n'abakuru batazi ururimi harimo n'abarwica. Ibyo bigaturuka ku myumvire ya bamwe bumva ko kuvuga indimi z'amahanga ari ingenzi bakazirutisha urw'ikinyarwanda, nyamara abakurikiranira hafi ibijyanye n'umuco bakavuga ko ururimi ari izingiro ry'umuco ndetse bikwiriye kuba byashyirwamo ingufu mu nzego zitandukanye. Bandi makuru nuko ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe iterambere UNDP ndetse n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge RSP barasaba abagabo kwitabira gusasa uburiri kubera ko izo nshingano ngo zitareba abagore bonyine. Se n'ukubera iki? Reka tubibaze Ntambaraga hariho. Gusasa mu mahoteli ni umwuga bamwe batekereza ko uhare w'abagore, nyamara hari abagabo basasa mu mahoteli. Bwana Apollo ni umugabo usasa muri imwe mu mahoteli yo mu mujyi wa Nyagatare. Abanyamakuru ba Radio TV10 twamusanze ari gusasa muri hoteli. Aravuga ko ari imyuga kimwe nk'abandi. Nkora amasuku gusasa mu byumba kubera ko naje nsanga akazi akariko kose ntagara ak'abakobwa n'umuhungu yasasa kandi narabikundaga kuva mu buto bwanjye. Narabikundaga cyane. Nubwo ameze gutya ubwitabire ni buke ku bagabo basasa mu mazu acumbikira abantu harimo na za hoteli. Hari uwaje gusaba akazi muri mu mahoteli yo mu majyepfo avuga ko yanze gusaba akazi ko gusasa bitewe n'imyumvire yuko bikorwa n'abagore. Twebwe rero nk'abasore cyangwa abatipe impamvu usanga ibintu bijyanye no gusasa bigorana kuba umuntu abyinjiramo biterwa n'umuco umuntu aba yarakuranye muri rusange haba yaraturutse. Bwana Frongo Janvier ashinzwe ibikorwa muri mu mahoteli yo mu karere ka Huye avuga ko nta bagabo ajya abona baza gusaba akazi ko gusasa muri hoteli afitemo ubuyobozi. Nkatwe hano abo twakiriye igihe twakoreshaga ikizamini mu mezi 6 ashize abifuzaga kujya gukora muri departement ishinzwe nko gusasa ibyumba no kubitegura wabonaga ari abadamu cyane kurusha uko hajyamo abagabo. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe iterambere mu Rwanda UNDP rigaragaza ko nta murimo abagore cyangwa abagabo bagomba guharira abandi kuko bose ntacyo bahejwe gukora. Bwana Kirema Kirenga ni umuhuzabikorwa wa gahunda idaheza muri UNDP. Naho imirimo yose ushobora kuyiguka yikora igitsina cyo rero amahoteli ngira ngo yakaba yumva yuko niba ajya gutanga akazi bashobora no guha akazi abana b'abahungu n'abagabo nabo bashobora gusasa kandi bagakora n'isuku mu byumba kandi bakabikora neza. Leta y'u Rwanda iri muri gahunda yo gushishikariza abakoresha kubahiriza ihame ry'uburinganire mu kazi, aho abagore n'abagabo bitabira imirimo mu buryo bungana. Ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge RSB cyamaze kugena ikirango cy'ubuziranenge gihabwa bene ibigo byubahirije ihame ry'uburinganire mu kazi. Ntambaraga hariho TV10. Arakoze cyane. Naho mu burasirazuba bw'u Rwanda nuko bamwe bakoresha icyambu cya Gakoni Kivumu muri Muhazi bataka igiciro kiri hejuru cy'amafaranga bacibwa kugira ngo bambuke, aho rero bavuga ko bibagora mu bijyanye n'imihahiranire bagasaba ko hagira igikorwa kugira ngo ibyo biciro bacibwa ku cyambu bigabanuke. Ese biraza gukorwa? Reka tubibaze Yusufu ubona bagenda. Bamwe mu bakoresha icyambu Gakoni Kavumu mu ngendo ziva mu karere ka Rwamagana zerekeza mu murenge wa Kiramuruzi mu karere ka Gatsibo cyangwa iziva mu karere ka Gatsibo zerekeza mu murenge wa Gishari muri aka karere ka Rwamagana ku cyambu cya Gakoni Kavumu mu kiyaga cya Muhazi, barabwira Radio DC na TV10 ko bagorwa cyane n'igiciro bambukirizwaho kuko ngo bacibwa amafaranga 1000. Ibi ngo bikabangamira ubuhahirane muri ubu buryo. Uyu mugabo yarazamuye akura yari 500, Covid igiyemo ashyira kuri 700, akura kuri 700 ahita ashyira ku 1000. Byabangamiye rero abantu, natwe byaratubangamiye cyane kubera yuko ubuhahirane twari dufite bwaragize gute bwaragabanyutse kubera iki cyambu. No kujyayo dufite abavandimwe ntitukijyaho kubera uko umuntu yishakiye. Ni ukubanza kubitegura, ugategura amatike, ariko nta kundi kuntu kubera ko uravuga uti gutwara 2,000 ngiye guhaha nanone nkambukira 2,000 ndi bugura ibintu by'2,000 bigatuma tugira gute iki cyambu cyaduteye inzara. Nimba twarazaga guhaha muri Gatsibo nabo bakaba baduhahira amafaranga 2,000 n'amafaranga menshi cyane, 1,000 cyo kuza 1,000 cyo kugaruka, umva n'amafaranga menshi cyane rwose. Byica urugendo rwacu
twakabaye tugenda wenda dusura abavandimwe buri munsi ariko ntabwo tubasura uko tubyifuza. Hingayo ari inote y'igihumbi utakibonye ntubasha kujya kubagara iyo myaka, ntubasha kujya guhahirayo, n'imbogamizi cyane. Tuba twasaba yuko wenda bagabanya igiciro. Mu buryo n'inshuro zose twagerageje kuvugana n'ushinzwe iki cyambu cya Gakoni Kavumu utuye mu karere ka Rwamagana ntibigeze bidushobokera. Icyakora umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gishari w'agateganyo Ntwari Emmanuel ku murongo wa telefone yabwiye Radio Disi na TVTN ko batari bazi by'iki kibazo, gusa ngo bagiye gushaka uburyo kibaganira n'umuyobozi w'iki cyambu kugira ngo abaturage boroherezwe. Ngira ngo n'ubwa mbere nyumvise ariko abikurikirana twamwe ibyo ari byo, twamenye impamvu y'iryo zamuka ndetse n'icyo bashingiye kugira ngo bizamuke. Ibyo ari byo byose hari impamvu nyinshi z'ingendo zishobora kwiyongera, nabo bakoresha amavuta mu mato, ariko ntabwo bisobanuye. Tware uburyo byongerewe tugahuza n'ibishyirwaho n'urwego, kuko ntabwo aribo bishyiraho ibiciro bishyirwaho. Tumenye aho bakuye ibyo biciro n'icyagendeho kugira ngo bijyeho, bidusange bitanyuze mu cyo bigomba gukosoka, nta kindi nta yindi nteguza. Ni ikibazo abakoresha iki cyambu cya Gakoni Kavumu mu kiyaga cya Muhazi basaba ko cyakemurwa mu buryo burambye, ngo bakagabanyirizwa amafaranga bambukiraho byibura ngo bagashyira ku mafaranga 500. Byibuze igiciro cyatunogera ni amafaranga 500. Yusufu ubona bagenda, Radio TVTN mu karere ka Rwamagana. Andi makuru nuko kuri wa gatanu sosiyete nyarwanda y'indege ya Rwandair yahuye rero n'abakina mukino wa basket hano mu Rwanda, ndetse bwana Mushiyanesi ushinzwe ibikorwa muri sosiyete akaba yavuze ko iki gikorwa kigamije gufasha abafite impano yo gukina umukino, cyakora ngo binahura n'intego nyamukuru ya Rwandair. Ni muri urwo rwego rero kubera ko BAL turi abafatanyabikorwa twateguye kino gikorwa tukitegura hano muri Kigali Universe kugira ngo natwe tugaragaze inkunga yacu cyangwa se uburyo turimo gufatanya na BAL mu gutegura iyi mpano y'umukino wa basket mu Rwanda. Ariko ikigamijwe nta kindi ni ukugira ngo tugaragarize abantu yuko dushyigikiye siporo ngira ngo abantu benshi barimo kubibona, ntabwo bikiri kwishimisha gusa, ntabwo bikiri kugorora umubiri gusa, ahubwo harimo na business, harimo n'ubucuruzi. Murakoze. Rero bitabiriye iki gikorwa baravuga ko hayarandi mahirwe babonye yo gukuza impano zabo, ariko kandi baranashima n'imiyoborere y'u Rwanda. Nkomeje kugirira ibihe byiza mu Rwanda. Rwandair ni nziza cyane. Dukomeje no kwishimira BAL. Ejo hashize nibwo namenye iby'iki gikorwa. Ikipe yanjye nayihagaze neza. Ubu ndishimye. U Rwanda ni igihugu cyiza cyane, ni ahantu buri wese yakagombye kugera akihera ijisho. Umaze kwimenyera buri gatanu tubagezaho babyaravuzwe ku rubuga rwa X yahoze ari Twitter. Byavuzwe cyane muri iki cyumweru twabikusanijwe na Shemsa Uwimana. Ibyazingurutse ku rubuga rwa Twitter cyangwa X muri iki cyumweru, reka tubere kuri izi nkuru zagarutsweho cyane ku mbuga nkoranyambaga no mu bitangazamakuru bitandukanye zabifuza kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu ndetse no kujya mu nteko nshinga amategeko nk'abadepite bamaze gutanga kandidatire zabo. Kubifuza kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu muri iki cyumweru hiyongereyeho abandi 4 ngo bifitiye icyizere ko bazasohoka ku rutonde ntakuka rw'abakandida bazaba bemerewe kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu. Muri bo harimo bagarutsweho cyane ku rubuga rwa X, abo barimo Habimana Thomas, ubusanzwe ngo n'umuhanzi ndetse akaba n'umuyobozi w'ikigo cy'ishuri giherereye mu karere ka Rubavu. Icyizere mfite ni ukuba nshobora kudepoza kandidatire umuntu wangize uwo ndiwe akiri mu bakandida uyu munsi. Ni iby'agaciro rero kugira ngo nanjye improve ko imbaraga ubushake guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda yashyizemo kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere, uyu ni umwe mu musaruro. Barafinda Secikubo Fred nawe ngo afite icyizere kirenze icyo yari afite mu mwaka wa 2017 ubwo nabwo yifuzaga kwiyamamaza. Amatora agiye kuba icyizere mfite, icyo kibazo baze ni cyiza cyane, kingana 600%. Nkuko nakabibahanuriye nakabibabwiye kuva kare kose. Nazanye tinga y'ubwenge n'ubumenyi n'ubunararibonye. Mbanda Jean nawe yashyikirije komisiyo y'amatora kandidatire ye ku mwanya w'umukuru w'igihugu, icyakora nta byinshi atangaza kuko ngo uyu mwanya utarajya ku isoko. Perezida Kagame yiyamamaje atanze kandidatire nka perezida wa Repubulika, aracyawurimo, right? Mwivanga aracyawurimo, ntabwo uraba vaka.
igihe uzabava akaba aribwo muzamura kumaza ibyo bibazo. Aba n'abandi bagera ku 9 nibo batanze kandidatire zabo ku mwanya w'umukuru w'igihugu ku mbuga nkoranyambaga harimo na Twitter. Abazikoresha ntibahwemye kugaragaza ibitekerezo byabo kuri abo batanze kandidatire zabo. Icyakora bahuriza ku kugaragaza ko bishimiye icyizere cyaranze abatanze kandidatire ku mwanya w'umukuru w'igihugu ndetse no kuba umubare wabo warazamutse ugereranyije n'amatora aheruka. Ibyazengurutse ku rubuga rwa X cyangwa Twitter muri iki cyumweru, reka tubikomereze kuri iyi nkuru ikomeje kurikoroza ku mbuga nkoranyambaga. Iyi nkuru ni itsinda ry'abanyamakuru basaga 50 biganjemo ab'Iburayi mu binyamakuru 17 bitandukanye. Iri tsinda ryatangiye gushyira hanze inkuru z'uruhererekane rivuga ko rimaze igihe rikora ku Rwanda. Icyakora guverinoma y'u Rwanda yamaganiye kuri izo nkuru mu itangazo ryagiye hagaragara kwa 3 w'iki cyumweru. Iyi ni inkuru ikomeje kurikoroza ku rubuga rwa Twitter. Abakoresha uru rubuga ucishije amaso mu bitekerezo byabo bari kubyamaganira kure, gusa ariko hari n'abandi berura bakavuga ko bazishyigikiye. Icyakora guverinoma y'u Rwanda yivuga ko abanyarwanda bakwiye gusesengura ibyo bumva kuko ngo abari hanze y'igihugu batabarusha kukimenya, nk'uko bisobanurwa n'umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda Alain Mukurarinda. Abanyarwanda nabo bajye bisesengurira, ntacyo babahisha, bashingiye mu buryo babaho n'ibyo babayeho n'ibikorwa babona. Nkunda kubivuga iyo nganira n'abanyamakuru, ntago abantu bari muri birometero 6,000, 7,000, 10,000 bashobora kurusha abari aho ibintu bibera ubwabo amakuru yaho. Niyo wagira ute ntibibaho. Guverinoma y'u Rwanda yatangaje ko itazongera gusubizanya n'abitwaza itangazamakuru baharabika u Rwanda n'ubuyobozi bwarwo. Icyakora ngo umugambi bafite wo gukoma mu nkokora amatora ateganyijwe mu kwa 7 k'uyu mwaka ntibazawugeraho, nk'uko bikubiye mu itangazo ryagiye hagaragara kwa 3 w'iki cyumweru. Arakoze cyane. Mu bivugwa hanze y'u Rwanda nuko muri Sudani bitewe n'intambara y'abarwanira ubutegetsi buharabarurwa bagera kuri 18 bafite inzara ndetse bakeneye ibyo kurya ku buryo bwihutirwa. Bindi reka tubibaze Olivier Yambabari. Reka makuru avugwa hanze y'imbibi z'u Rwanda tuyahere muri Sudani. Miliyoni 18 z'abaturage bafite ikibazo cy'inzara yatewe n'intambara yo kurwanira ubutegetsi kuva mu mwaka ushize wa 2023. Ni mu gihe abana bagera kuri miliyoni 3,600 bafite ikibazo cy'imirire mibi. Inkuru ya Al Jazeera, televiziyo y'abanyakatari, yatangaje ko ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa PAM ryavuze ko hakenewe ubutabazi muri iki gihugu cya Sudani bitabaye iby'inzara ikamara abanyasudani, kuko kuri ubu ngubu ubufasha bumaze kuboneka ari 12% gusa by'ubufasha bukenewe. Kuva intambara yo kurwanira ubutegetsi hagati y'ingabo za Sudani ndetse n'ingabo batavuga rumwe za RSF kuva yatangira muri Mata umwaka ushize, abasivile barenga 15,000 bamaze kwasiga ubuzima. Ni mu gihe cy'ibyumweru 2 gusa abasivile barenga 120 bamaze kwicwa, abandi hafi 1000 barakomeretse mu ntara imwe gusa ya Darfur. Iyi ntambara yo kurwanira ubutegetsi muri Sudani yasize ingaruka nyinshi muri iki gihugu, birimo gutuma abana bato binjizwa mu gisirikare, amamiliyoni menshi y'abaturage ava mu byabarahunga. Ni mu gishyirahamwe ry'abaganga batagira umupaka ritangaza ko intambara yo kurwanira ubutegetsi muri iki gihugu cya Sudani yahinduye isura muri uku kwezi kwa Gicurasi. Ubwicanyi bwariyongereye buhinduka ubwa kinyamaswa, ari n'akabakorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina bakomeje kwiyongera. Abagore n'abakobwa bafatwa ku ngufu biyongera ku bwinshi. Naho muri Afurika y'Epfo, mu matora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite aherutse kuba mu minsi ishize, ishyaka riri ku butegetsi rya ANC rinabarizwamo umukuru w'igihugu rikomeje kugira amajwi ari munsi ya 50%. Mu majwi amaze kubarurwa, iri shyaka rya ANC rifite amajwi 42%, rigakurikirwa n'irya DA rifite 23%, abandi bose basigaye bakaba bafite munsi ya 12%. Aya ni amajwi amaze kubarurwa hirya no hino mu gihugu muri Afurika y'Epfo mu gice kingana na 60% by'igihugu, akaba arimo no kwerekana ko Perezida Cyril Ramaphosa wari usanzwe ayobora iki gihugu ari imbere y'abandi bakandida bahatanye nawe ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Abari imbere ku majwi 57%. Aya ngaya akaba ari amajwi amaze kubarurwa y'agateganyo. Gusa kuba ishyaka riri ku butegetsi rya ANC riri munsi ya 50% ngo bishobora gutuma ritakaza imyanya ku badepite. Naho Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin arasaba abaturage kubyara abana benshi kuko umubare w'abana bavuka ukomeje kugabanuka. Yabitangarije mu nama y'ikoranabuhanga yabaye ku miryango yo mu turere tw'Uburusiya dufite abana benshi. Uburusiya bukaba buri mu bihugu abagore baho batabyara cyane, nubwo ari igihugu kinini haba mu buso ndetse no mu bukungu. Uko imyaka ishira indi gataha, umubare w'abana bavuka urushaho kugenda ugabanuka. Perezida Vladimir Putin yavuze ko abantu bakwiye kubyara abana kuko abana ari umugisha.
igisigaye leta ikabafasha mu buvuzi, uburezi ndetse n'ibindi abaturage bakeneye kugira ngo babashe kubaho. Mu rwego rwo guhangana n'ikibazo cy'igabanuka ry'abana mu Burusiya, iki gihugu cyashyizeho itegeko ko umuntu uzajya uhamwa n'icyaha cy'ubutinganyi azajya ahanwa byihanukiriye, kuko kubana kw'abantu babiri bahuje ibitsina bituma umubare w'abana urushaho kurumba. Arakoze ni musozo w'amakuru twabateguriye mu izina ry'abagize uruhare mu kwategura no kugira ngo abagereho atunganye. Denise Mbabazi Mpambara ndabashimye mwese twabanye, komeze kunogerwa n'izindi gahunda n'ibiganiro TV10 yabateguriye.